Ibintu ni amahoro bari. Ni amahoro, ni Wicaye hano mwana buriya. Ubu narize pe. Mbo. None se wamubera sinakubye nyine wumva igihugu gatoya byagenze gute? Icana sha. Urumva. Ubu njyewe noneho 240. Ndakaswira bo. 240. Noneho umva ukuntu ibintu bimeze. Ni ukuvuga ngo nari mfite plot nyine, ariko mu kanya narabuye wamubera arambwira nyine ngo abamere bakwamiyeyo, bakanuye amaso wagira ngo niba bashaka kumubona bigenza gute bigana cyane. Plot iraryoha gasha. Nayiriye mu bukwe. Man, nawe ndimo kuvuga ya boro man kwa ibintu. Thank you sha, thank you. Ariko nawe wikwigira gutyo man. Nawe ndi kuvuga ibintu nyine byo kwineneka quelque part nyine, ndani ya buriri, ntabwo uri kubyumva quelque part. Oh, urumva rero nawe ndimo mbarabura nyine ukuntu nkibaza nahise ko umuntu yabigenza gutera. Kandi u Rwanda buno buri jamere bakwamiyeyo, sinzi gahunda ukuntu iteye tu twabigenza. Bro, nyine ntaribi, reka tube tubikwamye, ubwo turaza guhita duhuza mu kanya gatoya, sibyo se? Kuri phone ubu ngubu amasaha. Dufite amayinite se? Nta. Bo, uraza kundabura nta birenze man, siko bimeze se? Ndakurabura tu. Musa. Ese man, uriya we ko yamwinjije buriya ntabwo yabiciye gahunda? Ndebera mera aragiye none abuze guhita aza atari yagaruka, ubwo se araza ariko mera aje kweri njye nahita nivuga. Ah chou, bimeze bite se? Wow. Wakomera cyane. Sha, wanyiciye gahunda ariko nyine ntarebe. Ayihangane vraiment, nanjye rega ntabwo ari njye rega, suzi ko hasi ziba zagoranye, dore nk'ubu kugira aha ngaha sha biba byagoranye, noneho hararya muri mumotari. Ah bro, nawe waje se? Nageze cyane cyane. Nyine tu Bimeze bite se? Quelque part man, ese wamusuhuza basi na neza ukareka ibaze ukuntu buri kunsebya vraiment. Byaje gucamo. Sha. Yinjiye ariko, yinjiye. Yinjiye. 250 binjiye. Neza subize se. Byaryoshye. Ewana quelque part. Bro, Kuzungura viyesi. Mwandebera vraiment, nonse ibyo ni ibiki man? Ushaka kuzungura viyesi.